Ya reka dusuhuzira none rero mwebwe inshuti zacu amuherereye mu Rwanda ndetse no mu mahanga turi gushimishwa yuko mu byukuri abantu ku migabane itandukanye muri Amerika za Brazil muri Amerika Latine nyine birumvikana ndetse na hari muri Asia za Korea Majyepfo ndetse bose mu Burayi mu Bubiligi mu Faransa ahantu batandukanye ndetse no muri Afurika mu bihugu bitandukanye muri kutwumva ni umugisha kuri twebwe kandi n'ibyishimo kuba ubutumwa turi kuvuga muri kubumva no kuri ni byiza ariko rero nanone dufite ikindi kibazo ngo ibyo turi kuvuga ngo birakomeye cyane ni amasomo ngo karishye cyangwa se ngo ni amasomo ngo ari hejuru ngo birabarenga rwose hari bamwe bari kutubwira ariko icyo twababwiye ntago tuzanye amasomo asanzwe mu byukuri nimba ibintu byari bizwi gusa wajya gutumwanya mu byukuri ushaka iki ni amahishurwa akomeye Imana duhaye kandi ari mu ijambo ryayo ari mu butumwa bwiza asesenguye amasomo acukumbuye n'amakuru asa nk'aho yari yarahishe nk'uko ari guhishura nibyo rero muzakomeza kumenya kandi ni igihe cyageze cyo cyageze nyine rero pasi tumeze neza rwose meze neza darabagirana darabagirana rwose meze neza aha tumaze iminsi tu dusobanura ku cyaha isomo ry'icyaha ngira ngo isomo ry'icyaha ni isomo rikomeye twamaze kurekana mu byukuri icyaha n'iki cyaha nuko abantu bimuye imana none bamaze kwimura imana barangirika kugeza uburyo umuntu gusanwa rwose bidashoboka kuba utari kumwe n'Imana burya ni ikibazo gikomeye n'ubu nicyo kiriho muri ibi bihe yes twasanze umuntu yaragize muri kamere ye ku buryo adashobora gukiranuka no gutungana ntibishoboka nyine iyo muri aravuga ngo umuntu ni igicamuke ngo agotomera ibyaha ngo gutomera amazi twasanze mu byukuri ko umuntu yangiritse ahantu hose ariko tubona ko ikintu gikomeye none cyacya kabiri ari nacyo cyaha kigosisi aricyo bita gukiranirwa bujya gukiranirwa ni nako kubyara no gucumura n'ibindi bitandukanye rero ku gukiranirwa nk'icyaha kabiri nicyo isi yise iki gukiranuka ari nayo shingiro y'amadini menshi ariyo mpamvu abantu basavinga umubi batamuzi eva nk'umuntu waguye umutego wa satani ni umunsi niko itorero cyangwa se idini ryaguye umutego wande wa satani bishingiye ku kibi n'icyiza byafatira hari naho idini ryakomotse so rero baranswa ni ibintu bikomeye cyane ariko buriya hari ikindi cyatuziga dushaka kuba dusubitseho nitwakivuga tutariga ku gitambo nitwiye ku gitambo noneho n'agakiza n'uburyo umucunguzi yiziye tuziga ku kindi cyaki kitwa gutuka umwuka wera icyaha kitabarirwa icyaha nkana tuzagisesengura ni cy'amahanga menshi nayo abantu benshi ntabwo bakizi kugira ngo tugisobanure tugomba kuzabanza twasobanuye igitambo yego abantu rero nibahumure tuba tukibitse ari nacyo cyaha gikomere none kiremereye isi umunsi nk'uko kiriya cyaha cya kamere twavuze cyakomotse muri Edeni kiremereye isi François rero kugira ngo iki cyaha kimenyekane Imana ikimenyesha abantu yakoze iki yazanye amategeko isomo ry'amategeko rero niryo tugiye gusobanura abantu uyu munsi niryo tugiye gutangira ese amategeko yaje kubera iyihe mpamvu amategeko yaje gusomera Abaroma 3:20 kuki amategeko yaje nimwumva amategeko mugomba kumenya impamvu yaje yaje gukora iki mu by'ukuri Abaroma 3:20 Abaroma 3:20 aravuga ngo kuko imbere yayo ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko kuko amategeko ari yamenyekanisha icyaha amategeko ni yamenyekanisha icyaha yaje kumenyekanisha iki icyaha itegeko ryaje guhishura iki icyaha bavane ibi mu byite rwose itegeko ryaje kumenyekanisha icyaha kuko icyaha cyari gihishe ariko kitazwe ariko icyacyo kirahari n'urupfu ruri kwica abantu
So mna baroma gata nana chumi na gata tuumbi. Gata nana chumi na gata tu. Harapuka ngo. Amategeko ataratangwa. Amategeko ataratangwa. Icyaha cyahoze ho mwisi. Ubwo amategeko tuvuze ko tubaza kubyerekana nyine amategeko yaje kugira cyamose. Amategeko ataratangwa. Icyaha cyahoze ho mwisi. Cyahoze ho mwisi. Ariko nawe kibarwaho amategeko adahari. Bano bari kubyumva ibyo bintu. Ariko nawe kibarwaho amategeko adahari. Hano ni 15 none no 10 bambe 13 14 icyo kuruhereye kuri Adam ariko kuri Adam ni kageza kuri Mose kugeza kuri Mose amategeko aho yaziye urupfu rwatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha bihwanye n'igicumuro urupfu rwatwaraga n'abatakoze ibyaha bingi bigaragara ariko bihwanye n'icyo gicumuro cyane cyo muri Adam kuko umuntu yabaye kuri abote byararangiye amategeko yo yaje gusa nkaho ajye gutegerekana wakoze ibi wakoze ibi ariko se inkomoko ni iyi ni cyakiri mu rwego ariko ntawe kibarwaho kuko itegeko n'iryo rikora ikindi cyo rigushinja kuko buriya mu gihe cyose itegeko ritaraza icyaki atari cyaha nubwo ibintu byaba ari bibi ibyo urabizi oya utagiye kure naguha nk'urugero urabona iki cyaha cyo guhohotera cyo gufata ku ngufu ibintu nk'ibi yego kera cyahozeho wafataga umuntu ku ngufu bakabikora nta mategeko ahari bakabona ari ibintu bisanzwe yego noneho aho hagiriye amategeko abantu batangira kumenya ko ari icyaha noneho gye nagiye numva ibiganiro biba kuri radio abantu babyibazaho abantu bagakeka ko ngo ari ibintu ngo byadutse ngo byadutse kandi ibyo byaha byabagaho ariko babo abantu babona ntacyo bitwaye yes ntacyo bitwaye bidahanwa nta ubyitaho umuntu aho hotel undi bigahita gutyo gutyo ariko noneho amategeko agiyeho leta itangiye gufata abo banyabyaha niho abantu bakangutse babona ko ibyo byaha biriho ubusanzwe mu mibanire y'abantu mu buzima bw'imibanire y'abantu hari ibintu hari ubuzima abantu babayemo rimwe na rimwe harimo n'ibintu bitari byiza bigenda bibangamiye umuryango cyangwa sosiyete nyuma rero abantu bakicara cyangwa sinzego runaka zibishinzwe sikaba ngo ariko dushyite igiko kugira ngo dukumire ibintu kugira ngo bitazagomeza kubaho urana byari ubuzima byabagaho none kugira ngo bajye gutabikumire hakajya amategeko iryo tegeko rero rije gukumira ikintu cyari kiriho so kugira ngo kitazaba nk'ubu ngubu nk'urugero nabwo kandi ukoroshye ibi byo gucira hasi byo kwituma aho bonye yego ndibuka kera mbere hariya muri rompu yego yawe umuntu yarahagararaga akituma gutya ku manywa ari kigali iri ya rompu we yo mugi ku manywa y'ihangu ariko ubu kubera iki amategeko yagiye urabona urayibukije urabona no mu ajya atandukanye nko mu mugi ndetse n'ahandi hano bashaka isuku hari nka abantu bamenya kwihagarika ahantu ugasanga hari akantu gutya abantu bibeta bakihagarika gutya wagiye ugasanga barahabujije kabisa haranuka cyane noneho banyiraho cyangwa se n'abandi bashinzwe amasuku bagasanga ntibikwiriye bakashinga iki icyapa kivuga ngo birabujijwe kwihagarika hano uzabikora azahanwa ibihumbi bitanu, ibihumbi icumi gutyo usanga babishyizeho mu by'ukuri kuba icyo cyapa gihari si ukugira ngo abantu batazahaboza ahubwo ni uko bajya gute barahabojeje hararangiye bavandimwe rero ni uko bimeze turagira ngo tubabwire ngo ubundi akenshi niwumva itegeko ryaje ntukagire ngo rije kugira ngo rikumire ikibi mbo kugira ngo rikumire ikibi kitazaza ahubwo kiba cyarabaye ni ugukumira icyabayeho cyangwa se kugabanya kugira ngo kugabanya nyine cyangwa se kugira ngo kubuza icyabayeho kidakomeza kubaho kubuza icyabaye kugira ngo kidakomeza kubaho rero ngira ngo wenda se amategeko mu isi muri rusange ubundi amategeko ameze nk'imbago cyangwa se nk'uruzitiro rukumira ni rukumira ibi bitabaho ikindi amategeko impamvu amategeko abaho urabizi ni ukugira ngo ibintu bigire umurongo bigenderaho ayobora ibintu muri sosiyete kugira ngo abantu bagire imirongo bagenderaho bagenderaho mu buryo bwo kubaka ubuzima kubaka iterambere
kugira ngo abantu bagire icyerekezo kizije kuri ngo abantu batabajagaraye amategeko ni ngoma kugira ngo imirongo yo gahunda bashyirwaho niba ngura y'amategeko y'ibihugu amategeko mpuzamahanga kugira ngo ibihugu bitagongana n'iki n'iki amategeko agenga n'amakoperative agenga amashuri kugira ibigo by'amashuri macye n'urugurwa ubwarwo urujya amategeko n'ubwo yakwitwa amabwiriza yego amategeko aba yanditse ayatowe ya ashikora mu byo butandukanye za penali n'ibikindi uzi kunari imico bitandukanye abantu bagiye hari amategeko aba yanditse n'abatanditse natanditse yes ariko cyo twari kuvuga ni uko nguko amategeko abashyizwe kugira ngo agene umurongo ugenderwaho ariko reka tubwire abantu rero mu isomo ry'amategeko y'Imana tujye kwiga ko hari itandukaniro ko hari itandukaniro rikomeye cyane nicyo tugiye kwerekana rero mu itangiriro turi kuvuga François wundi amategeko aza kuza yaje ati nyine twubonye ko Imana yo yatangara umutima yari ifite kwari kugira ngo ishuri cyacu kigaragare none byo gute buriya tuzarekana nibyo bizadusurikira umuntu kwihana no gutsindwa kuko umuntu yari mu bwibure bwo kuvuga ngo nta kibazo mfite kandi uri gupfa uri kurimbuka none buriya amategeko adufite umuntu kugira ngo atubuze kurimbuka kuko nitumenya amategeko neza tuzamenya agakiza kuko yaje atubundi dusomere girija mu dusomera rivuga ibyo amategeko yaje ngiye ngo nimukuvu bice bingahera 19 murongo wa kangahe duhere ku murongo wa gatanu yes yadusomere aravuga ngo none munyumvira by'ukuri mukwitendera isezerano ryanjye muzambera amaronko mbaturanije mu mahanga yose kuko isi yose ari yanjye kandi muzambera ubwami bw'abatambye n'ubwoko bwera ayaba ariyo magambo ubwira abisirayeli yego ubwo ni Imana yabwiraga Mose ngo Mose araza ahamagara abakuru b'abantu abazanira ayo magambo yose Uwiteka yamutegetse abantu bose bamusubiriza icyarimwe bati ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora Mose ashyira Uwiteka amagambo y'abantu ubundi buriya tuzigisha abantu isezerano rya kera buriya abantu mu isezerano rya kera bagiye bitabajya ngo mu itangiriro burya Aburahamu ntabwo aba mu isezerano rya kera oya ahubwo Aburahamu waga mu isezerano rikuru tuzabisobanura abantu burya isezerano rya kera ritangirira ku musozi wa Sinayi Imana yagira ngo itestinga abantu iravuga ngo nyine Mose yazanye amategeko icumi amategeko icumi buriya nabwo iyo tuyarambuye usanga ari 613 nangahe na 13 Imana irababwira ngo aya mateka n'amategeko nimubasha kwibahiriza muzambira ubwoko bwiza muzambira amaronko nkuko ubonyeho ngaho ndetse mu ka kabiri 28 hari ababwira ngo nimwubahiriza amateka yose mukayitondera ngo mukajye n'umwete wa yego nimwicemo na rimwe uko ari 613 nimwicemo na rimwe burya amategeko nabivuze ni 313 iyo yarezimye abicumi neso yarezimye ababiri amategeko igipare kimwe kireba abantu n'abandi andi areba abantu n'Imana so n'Imana ibavuga ngo nimwubahiriza amateka n'amategeko nimwicemo na rimwe umva muzamu urwoko bukazi muzamuri bwoko bwanjye yarondoye imigisha ivuga imigisha guhera ku murongo wa mbere kugeza ku 14 n'imigisha ariko guhera 15 inyuma kugeza 60 na kangara 60 bavuga imivumo ni imivumo sasa rero ya true image y'umuntu wa muntu w'ukuri wangiritse uri mu bwibone aho kugira ngo ateke amatwi yumve imivumo cya giti kikibi n'icyiza cyatse kimwumvishe irazamuka cyumvise ibyiza ariko kugira ngo cyumve na bya bibi nzabishobora nyamara iyo usomye iriya mivumo generali isomye numva rumeza ruraje iteye ubwoba ariko abantu urumva Imana yagira ngo ubundi bisobanukirwe aho kugira ngo bumve iriya pariti y'imivumo nta nubwo Imana yavuze ngo mugerageze mugomba kubahiriza amategeko ijana ku ijana Yakobo 2:10 iravuga ngo umuntu utsitaye ku itegeko rimwe abayishe yose ntabwo Imana ivuga ngo mugerageze mwubahiriza amategeko iravuga ngo nimuyubahirije ijana ku ijana muri make nubeshya
maso y'Imana uzaba usambanye uzaba ukoze genocide uzaba wicanye uzaba wibye uzaba ukoze amahano ibyaha amateka yose 313 uzaba uyishe kandi ubeshye gusurugera akuri abantu bigeze biga amategeko kwere ngo bamenye ibyo amategeko amategeko bavurimwe mutega matwi isomo ry'amategeko rakomeye cyane abaroma 7:14 gutyo bavuga ngo amategeko yaje kugira ngo Imana igaragaze ngo uburyo icyaha ari kibi bikabije hari n'ikindi kintu abantu bagomba gusobanukirwa yego hari amategeko yisu bwayo yego hari n'amategeko y'Imana yego aya mategeko y'Imana rero atandukanye na yisi kuko yisi abantu nibo bayishyiriraho bitewe n'ubuzima barimo avuye muri kamere yabo abanye n'umuco babamo bati kuko bamuganiye amategeko agenga abanyarwanda si agenga abanyekongo hari amategeko yo mu muco w'abanyarwanda rwose adafite aho nabo muri Kongo adafite mu Rwanda imodoka zigendera hehe iburyo sibyo ariko hari ibugande na za Kenya zigendera ibuso sibyo amategeko mu Rwanda hari iri kugendera muri side y'iburyo ubwo waje itegeko yugeze hakugiriya uburyishye ugomba guhindura ukajya mu mategeko yawo yaho rero abantu bishya amategeko yabo abagenga bitewe nabo bari bo n'umuco wabo niki kandi kindi ayo mategeko bitewe nuko ubuzima bugenda bwevuriwa bagenda bayahindura no mu Rwanda hari komisiyo ishinzwe kuvugurura iki amategeko niyo aravugururwa akongera gahindurwa ataya ntakiberanye na societe igihugu gucyo gucyo noneho rero ya Imana Imana ariyo rero aratandukanye reka twereke abantu Imana yazana ibibabwira yagira ngo koko bahinduka abanyamugisha bazatsindira imigisha yose bazayibone yashakaga iki ndebera Ezekiel 20 umurongo wa 25 Ezekiel 20 umurongo wa 25 ijambo riravuga yego ngo nuko mbaha amategeko atababonereye abantu babyumve atababonereye ya amategeko yabahaye ngo nimuyubariza nzabaha umugisha ariko nyine nimu nabana na muzavumwa ariko ndee urete buje umuvumba babo urimo nubundi kubera cyacya twayibonye nuko mbaha amategeko atababonereye namateka tababesha urukumbo bujya hari amategeko za rwa decree rwa namabwiriza n'iki na za regulations atababeshaho ariko ngubyo byo byo burya nta mugisha uri mu bujya n'Imana biri kwivuga subira batwumva nuko mbaha amategeko atababonereye namateka tababeshaho atabonereye ubuki sasa rero urumva buriya ntiwabwira imbwa ngo iguruke urikumva abantu bavuga atabonereye kuko imbwa muri kamera yayo ntabwira kuguruka niwabwira ifi ngo nive mu mazi urikumva kandi yaragize gute yaremye kuba mu mazi nibyo ijambo ryatubwiye ngo umuntu yigicamuke ngo agotomera ibyaha nko gutomera iki amazi muri natire y'umuntu agotomera ibyaha none uri kubwirwa ngo iri ngo muri make ngo urabona niko kubwira umuntu uri mu gisogororo sibyo ngo kora ku mwenda wera ntuwanduze nimwe kubwira ngo ca mwishyamba ry'inzitane ry'ibyatsi n'ibihuru ariko ntiyagira akatsi kajye gute kagukora eske ibyo birashoboka nibyo yiba ni kuvuga ngo nabahaye amategeko atababonereye ese Imana yagira imbura abantu ese Imana yahaye abantu amategeko badashoboye kugira ngo ibarimbure ese Imana ni ingome kugezaho itanga ibintu bidashoboka hoya da n'urukundo rwayo yagiye ngo ishure cyacyaha kugira ngo agakiza nikaza tuzakake tugakunze ubu ni muvugwa tuzabwa kibukwiriye abantu batazi aya makuru nibwo usanga bavuga ngo birigo batuka ngo hey ngo arabanyamuntu ngo baje twumva twavuga wavuga ubutumwa bwiza wasobanura impamvu gukena ko 10 kwahishuwe ngo mutega amatwi ngo batari babanyabuntu ngo birigo bayobye abantu kubera iki abantu bari mu mwijima ari kwirundura ku mategeko atazi impamvu yayo abantu bari kujya hino mu batabizi Imana yavuze ngo naba amategeko atababonereye dukomeze makomeye na amategeko atababeshaho ni make ya migisha ntayo mwabona nayo mwabona kubera ayo mategeko yego noneho 26 arakomeza ngo kandi mbandurisha amaturo yabo noneho rero sasa rero mbandurisha ya mirimo ari gukora ngo kuko bacishije imfura zabo zose mu muriro kugira ngo mbahindure ingegera yego babone kumenya yuko ari gihe uwiteka sasa rero konkurizo y'amategeko ni iyihe
oya ntagari conclusion ndiko ubonye hano ya conclusion yo kwerekana icya cyacu su kwerekana icya cyacu gusa no kugira ngo duhinduke ingegera tumenye hano ubonde ingegera muzindi bibiri haraho bavuga ngo kugira ngo bacanganyikirwe yego uri kuva ngo meta amategeko yarabacanze muri makeye imana yazanye sitimu sibyo y'amategeko kuko bireba ngo tuzabireba ngo amategeko y'imana rera arera nuno uko kwera kwayo iyatunga mu muntu w'umukara yego kugira ngo bamwijima wawe ya satani twakiriye muri edeni bwa bunyacha byo gute buhishuke tuvuga gese burya turaba satani bigeze aha ngaha ese buryo umuntu yarangiritse bigeze aha ngaha amateko yari imana yazanye kugira ngo twese cyo duhinduke iki ingegera ingegera imbere y'imana sibyo babone ko ari babone kumenya yuko ari giwe none tumenye ko imana ari witeka none rero bizarangire ni duhagakiza tukemere sibyo buri yumenye neza icyacyo cyo ukamenya amategeko neza bavane muzakukira amasomo neza bituma umenye icyahi cyari cyo umvuga gakiza icyari cyo umenye iyo muri hari yihana iki bavandimwe ibi birangira ubaye umuntu w'Imana byukuri akavuye kose kimyemerere satani yazanye karashira François uko birumvikana iyo wamenye aya mategeko usanga hacyo ricyo ubwibone burashira oya burashira ugaga muri position yo kuvuga ngo position kuvuga ngo ndu umunyabyaha bigeza ha nibyo ngirageze gukora byose ngo mbandurishe ibyo bakora nibyo nkuru bwabyo biranduye mana we icyo ukore iki uyiturambura amaboko sibyo ukemera gakiza reka tuzakomeza ubutaha kugice kiza kugikurikiraho murakoze rero na ubutaha isomo ry'amategeko tuzarisesengura cyane tuzajya kugakiza muri kurabagirana tuzarangiza iki cy'ubutumwa bwiza kitwa ivanjili y'ukuri muri kurabagirana kabisa ubu ni bwo butumwa isi yose ikeneye rero turabakunda cyane na ubutaha ibihe byiza amen.